umva shara mwarimo aragigira usuko utamuhana ruswa y'igitsina ngayemere mana izuko nasi ibincire shano zose aka baya gutumye ngo apari ibintu meza na nyine ni bibazo nuko hari habaye ntaki kose shaka legite nako je ni dentero wa Saga. Soldier. Saga. Soldier. Pam pam pam. Pam pam pam. Pam pam. Pam pam pam. Pam pam pam. Saga. Soldier. Saga. Ndumva noneho zinjewe ibaze yuko noneho nturiye mwarimu aba yagigiye nta kintu mbasobanura mumariranga nakongerereho nangahe yari yarasinze bikomeye cyane iyi nanjye nabonye ari umufunga muto karagigira byatari umva shara mwarimu aragigira usuko utamuhana ruswa y'igitsina ngayemere mana izi uko nasi ibincire eshanu zose ya shana ko nagize gahunda ni ukwiga nyine harya ubwo nisangaye ndabona ari saa kumi ushaka tujye kwirebera wa watibye tujye kubareba Thank you.
Voka Jesha. Yes, sure. Kishiri and Yamba even living him. Nani and Hoburu. Eh? Now, Musa was coming with Zumka. Yes! Zumka is in Ham one by name. Jacobinas? Wanting me, why no Kuba could Jacobin? Kare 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 kare. Nta guteza ibikweto ariko ndatebeje ibisatu tutagosha eh bro jewe zena kupa kupa mbana ngo kupa kupisha ngo kupa kupa maguru abaye kirara kuva ryana arengana ariko to dragite mu byobahero byanyu rwose nge nuko nari nyuze hari hari habaye manoka banza kubafasha kukira uri umwana mwiza wahindutse nano bariko ndacyara umwana mwiza. Ese niki cyatumye uhinduka gwa? Nuko erega ari habaye impanuka nkanjye nkabafasha nyine niyo mu cyangwa perefe ntagakishoboye akazi bariwe ndiringa nawe ariko hoye ujya ni mwewe ni wowe ngomba kudiringa nawe uko aka bayagutumye ngo atari ibintu bimeze na nyine ni ibibazo nuko ari habaye ntaki eh ko se shaka nako Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un Afande rwose mumfashe uyu mwana rwose yananiye. Oya. Mumfashe uyu mwana yananiye. Uyu mwana mu muri. Bishuri natwe abadegiteri baratubangamiraga. Niko sha. Bantu mbwire utuza ariko. Baguhitishe aho kubita diregiteri no kumurasa. Wahita miki. Namubabarira. Ababarira. Wari kwita ushaka irindi shuri ryo kwiga bo gapfa. Je vais amashuri siko badukanyijaga amashuri ja mari badukanyijaga amashuri umuntu akagira gutya yitoreye ibintu byagenze siko nane yiburundu noneho uzanyabasirikare ziba umwana mori yarane ni yabaye kirare bisatu kuntu bimeze wewe yawe ntago byiteye pass wowe ko mbona bimeze kimwe umwana yaraniranye yige namara kuminuza nkuko ndanye naminuje naba zakora ibyo ashaka gende umuyobozi ndabyemerewe ashaka kwitwara nk'umuyobozi nkanze eh gende ndu umuyobozi muzamudukandamiza mushaka ku nimba umwana ugomba kumuha iki urugero ndo ndamaze kuyishyiramo muri muri seta mu biki byo bakubwira ntabwo byumva uri muri seta mu biki Aroni mushaka munamwijyanire mushaka munamwijyanire none ndamubahaye cucika mvuga ariko safari none umwana yakwigamba meze kongo koko ni ibi bisatsi bimeze gutya agafata umuyobozi mwiza sibyo n'utangura ugira nimushaka ko abana byo gushisha igipara ukabagikubisaho guhambira bakaza ati twe no gushisha igipara namwe mukubiteye igipara.